Oh. Não, se veio isso não guitarambye koko. Musisanga nahari. Kandi tuvuganye mukanya. Ako si mukanya ubwo ruswa navuye muri sport. Ndaga nakubwenda arajya muri sport none rebana navuye ndagaruka. Bon. Bari byo nakubwira. Tugeze. Kusishiri wewe ibintu byose twasezeranye kuko by'umuntu akenera kugira ngo atwite kutari kubyuzuza. Reba nkungu usindari. Mubwiza ukuri. Nkeneye aba. Manga? Yewe. Akushiri wajyushyamo ni muwe. Urabona ndi umuntu wabyara imanga nazishobora. Uzi imyaka maze ntegereje umwana namuzi. None ushaka kunyihorera ngo. Mwana, nizeye ijambo ryawe, nizeye ibyo umbwira ko ari ukuri, nzi neza ko ibi byose ari igihe bizarangira kandi ukangirira neza, ibyo ushobora byose. Ni karibu. We, murakoze cyane. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Yewe. Karibu. Amakuru. None se uri mu rugo ari kurya? Yego, nari nkusenga. Nsoma ijambo ry'Imana. Wowe usenga? Umugabo wawe ni umusinzi ni kabombo wowe urasenga? Ya. Keretse niba wenda wowe wumva bitari bukunde. Nawe ntugakabye. Gusa tubyaye umwe tukamurera neza agakura tukazabyara undi nyuma wabyumva. Iya sacyo rero. Ego. Uyihereho. Uyivovoro. Yego. Umererwe neza. Igura ngahe se buriya? Umva 15. Sisi makeya. Kuri sakindi. Uretse cyakoze ubundi niwe wanjye. Kagira yukura. Uyu utagira ngo ndakubeshye. Mfite nande. Ndabizi rego. Nani nayateganije. Umugabo wanjye ubundi niwe wanjye. Sureba. None ukuvuga ngo niza kurya isati kuko nakubwiye ngo barabona ko gusama nari kurya ibintu by'amavuta bituma ngira imisengo. Umva. Noneho ndabona bimo biraza. Nuramuka usamye. Uzi hoteli inyenyeri 12. Yego. Uzajya gusura. Sure. Shashire umva naho hoteli bibaye ngombwa twanidemo ku cyumweru. Kubera ko urumva ejo ngomba gusama none ku cyumweru ko nzana nasamye twaje. Kuguheka ku mugongo. Kuzomekana n'umwana. Cyane gose. Icyuye cyo kuzesha none ejo nzatwita sibyo. Urabizi? Ba, reka ngende nje gushaka nandi. Nayo uraza kundana. Shinyiru zindaza kuba nagukumbuye kandi shinyiru zo kuzana utuntu. Nizere ko. Uzana nyina envelope sibyo. Haguruka ariko maze ndi. Nizere ko. Orakinda ndi kwitegura. Uyitegure neza. Nimugoroba turongera dukubitemo. Impanga nizo nshaka ariko. Uye nazo zizaza. Ega twanabigira inkurikirane. We nugira ikibazo. Twabanza umukobwa n'umugakazi.
ngeza ku irembo. Si nimugura kugura tuzanya mbere. Okay, ngamubwira zano. hari pe. Ngakubwiye mubwira byuke azana namushaka. Agiye mu kanya dore yaragiye no kujya ku meza bahita bamuhamagara. Agenda adafunguye. Uzi gusoma. Nawe ufite biri. Ibi ni iki? Izo ndabona ari simukadi. Izi ni simukadi. Iyi ni telefone yanjye umugabo wawe afite. Ngenda va hano ayimpaye. Urabya ngenda shaka nubango mubwira byuke anzanire telefone yanjye. Ntawe uharerega ntabwo nababeshya gusa telefone ntabwo nigeze nyibona ariko buriya wasanga yewe ntabwo njya nkunda ikintu gishobora gutuma mvuga nabi mu buzima busanzwe. Ndakwinginze rero ubwira umugabo wawe aze hano uwo mwese ko ntawe urimo n'ukuri. Twari tugiye gufungura bahise bamuhamagara. Nanjye usanze nicaye ahangaha ntegereje wenda ngo ushobora guhita agaruka kuko nibwo nari nicaye ku meza. No kuvuga ngo wari umutegere mware kumwe none arasohotse none ufashe Bibiliya urimo urasenga. Reba ko musanze nari bikiti nateguye ko urimo urasenga. Ntabwo nababeshya n'ukuri ndimo nanasenga. Urimo urasenga. Hari pe. Gusa naza ndamubwira n'ubushize nene namubwiye ko hari umuntu wamushatse. Simba none. N'ubushize nene namubwiye ko hari umuntu wamushatse. Hanyuma ko iki? Arambwira ngo muravugana ntacyo. No hashize igihe kingana iki? Noneho umubwire ko ntari buvugana. Naza ndamubwira. Oya ntabwo umubwire jewe ndagumaha. Ese wamubwiye akabyuka? Ntawe uhari n'ukuri ntabwo nababeshya. Mubwira byuke kuko umuntu agomba kurya ibyira. Inzu ntawe urimo ntabwo nababeshya. Umva kubwira. Izi simukadi zigusigira. Ngenze gusigira uze kuzimuha. Uzinsigira wenda ntacyo byamara ariko naza ndogera mubwire. Bareka ndewe yakagasaza mbona gakuri bari banabonye. Umva shire ahisemo amafaranga y'iki cyahoga narengejeho unatega na taxi voiture maze. Umva rega ndewe rwose ntabwo naje Kigali kubara amazuru. Okay, ngwino nyine nanjye bengeye byinshi ndaba nshishiza gapasi. Nawe ishauri vubavu. Venze bongera nitutivumbura musaza kugera bomba kweza tukayero twekweje. We nande muyarya agushira nabi nugakabye. Ugire kubuta amafaranga nutwo niboneye ngo. Kaduha tuze. Mfite amafaranga. Nateguye umunsi ko tugomba kugenda. Ntabwo nateguriye kuri ayo biramuzaza. Cyane nyine ubu tugiye kurya yawe ayangana. Nakuye ko ngomba gushopingira. Ariko vawe ntabwo yitonda. Wabonye umugabo, ubuti wabonye umugabo. Wabonye umugabo. Ndamukwiye ariko. Kiza gukiza tugomba kwiga uburyo tugomba kugira umusaza kuvuga. Nakubwiye ko napimye umugore we. Yego. Cyane ko bimisha ko twabonye aho tuzahera. Tukabya amafaranga. Ngore nabwi numutumye nagiye namugerageje. Nakora Kigali tuzayibamo. Uko baganga nyine tuko. Kireka we nunengwa nuko mubona sometimes shiri gushaka kuziramo akantu ko kumva. Okay, kanzero mwari dushe vuba tugire we tujye kwambara guncishiriza agapasi kujyo tukuzumura wowe twatwagendera. Kumara kushinuga kabi. Wambaye ikote wambaye neza ngiye nambaye amatini. Ngiye kwa kujukunda rero. Wako utakuka. Oye shebi kabisa. Tugiye gusohoka nk'abantu bakundana tugiye gutereta. Turajya gutereta nambaye amatini ngi. Shendi cyago. Oye rya. Icyago reka bari kugutaka. Cyago. Nuko nabikumenyereje. Cyago cyana wundi cyago. Cyago ni ibintu byiza cyane. Ibintu byiza birenze bari cyago. Two gukerererwa ko ndashonje. Bisiporo ntago ndarya. Kandi ndarya ahantu dusohoke. Nzara yose ndajyana. Wowe kuze muri dushwa. Tugende ubunere ipasa bitangiye. Sike yase nukuncishirizaho. So wabyumatera se mugabo. Ubu niyo twamuhamagara ntabwo yaba ari hano. Ngiye kumva umubwire. Uyu mugabo wawe ikintu ashaka hazakibona. Uyu mugabo wawe niba arimo ashaka kuncuruza, niba arimo ashaka kugira ngo arebe kamere yanjye, niba arimo ashaka kugira ngo arebe niba ngwa neza, nukuri naza noneho ndamubwira pe. Ntabwo birenga uyu munsi ko tabonanye. Ntacyo yagiye. Ntabwo mbwiye ahagiye baramuhamagaye bishobora kuba ari mu. Urimo urasenga umugabo wawe arasohotse none ntuzi niyagiye. Ntabwo ahambwiye pe. None ubwo bivuze yuko agiye atakubwiye ahantu agiye. Sigaye nsenga nk'umuntu wenda wari utegereje kuko mbonye ko tugiye gufungura mbonye ahise agenda. Ndavuga ati ibyo byose agiye hafi. Niyo mpamvu usanze nicaye ahangaha. Reka mubwize ukuri utambeshya.
ntabwo ushobora gufata gahunda yo gutegura ameza ngo ushyireho amasahani ngahe ndayareba n'abiri ushyireho ibikombe bibiri umugabo wawe atari muri iyi nzu. Rero icyaba cyiza tutiteje abantu ngo cyangwa n'abantu batwote, ubwira umugabo wawe abyuke aze hano telefone yanjye. Ikindi kugira ngo nemere ko neza adahari, fata telefone umuhamagare. Reka muhamagare kugira ngo wenda ndanakubera. Ariko abese koro we muhamagare wumve wenda sha nego fasha nyereka izina neza. Sawa hamagara muhamagare. Abantu bigize bisikuru nta soni, umuntu araryamye urimo uravuga ngo nawe uhari. Sheri alo ndakumva mbizira mukishimanye urashaka ikintu hano hari umuntu wagushaka. Zana we umva saki